Ese hari icyo atwaye? Ayiwe. Hari icyo atwaye? Ni umukozi. Papa arakora bigacika. Birinduka. Ayiwe, ayiwe. Reba hano, reba iyo nkweto hariya irasamye, wagira ni intuzi. Kureba papa mwimuserereza. Oya, Naji, ahubwo mbere yo kumusigisha iyo verine wasize ku nzara, niyo umugurira indi ngutiya ya kabiri. Ubu si ingutiya ubona atari yahinga, atari yo yirirwa, atari Hari yasohokana, atari ibipesi yo bingahe? Iyi myenda Hasigaye niyo bibiri. Igice cyavuye ukoresha akadege. Hari ako yamaye kuri WhatsApp. Ni akayoni keza. Mwiza w'inzobe. Muranahura akagusohoka n'amaboko ye. Mwe mwafata amafaranga Mwashyushye. Yo kunywa. Murebe icyo mwakiriza abashyitsi. Mama hari ko Ngwino ngutume nkubwire utuntu uri bugure ku muhanda wa mugani tudaseba da. Uwo mwana Uyu niwe tugiye kubakana urugo mu minsi iri imbere. Muri aho mu databukwe. Uyu ni Kizubazuba, niwe umutima wanjye washimye. Ni ukuri rwose, ntamufite nta mahoro nagira. Ese abantu b'iwanyu ko bangaga gusuhuza n'abantu? Mbanje kubashimira kubona bahamagaye muri runo rubanza mukarwitabira. Uruhe rubanza? Si uru ni urubanza. Uyu nyine, ariko urabizi mu Kinyarwanda papa, iyo abantu nyine babwiye bagira ikintu muganiraho tubyita byose urubanza, ariko ni urubanza ubwo rwiza rutarimo kuburana nko mu nkiko. Ufite amatsiko y'icyatumye duteranya. Buriya ikintu cyatumye mbateranya ni ikintu cyiza rwose gishimishije. Nagira ngo mbabwire ko urabona maze gukura, abo twiganye bamwe bamaze no kubyara nka gatatu, ariko icyihutirwa ntabwo ari ugushaka kare, ahubwo buriya inkono ihira igihe. Wi. Cyane. Yego. Muravugana. Reka yapimye metero kare zingahe? Ah. Ariko rero kubasiga ku ishansi, reka manze nkusobanurire. Buriya kavuna kugira mwirukane nuko yambereye iki ingetura akambera umujura. Buretse gatoya, bari kunyiba amakaro, bari gupima metero kare 5. Iranzi koko metero kare 5 ni kiliziya se? Se muze bavuze gato. Yego. Muze si. Reka nkwereke. Sakuza. Nababwira. Njya kukohereza buce ngende aze mupimane, waraza ambwira ibipimo. Wanyohereje se ko? Kubera icyo utamushaka. Se yavuze gato. Sha papa nawe rero. Ejo bundi naguze ibidomoro 15 by'irangi, sibyo? Ngo musiga bitatu, kandi ngo Bose abana mfite hano Ntabwo bose nakongera abantu kugura boherezayo. indobo. Mwe mutinyuke mufunguze irangi nkari. Ah, Bibagaho mwe mwabuze amazi. Kanze ngiye kwiyiziba kwanjye, ndaje. Mwe muretse gupima, ndaje mu bipime mpari. Uragenda se tutabivuzeho ibyo None badushaka? se Papa, uwo kuki wawe ugiye? Nawe rero. Ngiye kugenda. Ntabwo agenda. Uyongereza nta kibazo, ni akari gaciyemo. Uretse. Ni akari gaciyemo. Nababwiraga ko buriya inkono ihira igihe. Ubu ngubu Si weho no tubwire. Hari umukobwa nabengutswe. Oh wow. Umukobwa mwiza rwose, ubu turimo turapanga kugira ngo Nawe ndi muri kaminuza y'Inyashisi w'igitukutukutuku cyane. Oya. Ko umusaza wanjye azanye umukazana mwiza. Uriya nasanze afite imyitwarire mibi. Kiriya cyana cyari kirenze icyanzu. Oya, uriya yari Ariko ikirara. si mwana, Yajyaga mu bahungu amubaza. cyane. Abo bakobwa koko, wa mwana we, ko uzijwe uri kubazengurukamo uzagarukiza he? Uyu noneho Usigaye abiri. Oya, wenda ubwo yafashe umwanzuro. Nafashe umwanzuro nakuka. Ni Delphine si wo kwazibe? Oya, ni uwundi rwose, umukobwa mwiza w'igitangaza. Umukobwa mwiza ndabizi. Ufite umuco, wiyubaha, uzatuma urugo rwacu rukomera. Nababwira ko azi ibintu. Gutunguka bitewe n'uburyo uza ukuntu. Twari abashuti kuva kera, jye na so natashye mu rugo rwa so turi abashuti, washatse uri abashuti. Mama, naguciye. Wazizaniye kazamuku. N'abaciye mu ijambo rero, buriya ijisho ry'undi ntirikurebera umugeni. Abo bose mumurambwira nta n'umwe umutima wanjye wigeze ushima, nubwo twakuranye Ego, rata twiganye mwana wawe. za primaire hose. Zana uwo ushaka, ahubwo wowe mutwereke. Oya, n'ubundi njye namubwiye ngo aze, kuko gahunda ihari nuko ndababanza nkamwereka umuryango mukamenyana, ejo bundi atazahura na nuriya petite sœur, ugasanga wenda bajyanye n'ikibazo kandi ari umuntu ugiye kuza mu muryango wacu, ugasanga bibaye ikibazo, cyangwa wenda petit frère ugasanga wenda. Si wamenya ibibazo uko bigenda, ariko mubereke mumumenye. Ariko mbabwije ukuri, nta mezi arenga 3 tudashyingirana. Araba ari mwiza, natwe turahari. Oya, tugiye kubyihutisha. Iby'iki gihe ni ukukora wihuta. Ugiye gushyingiranwa se cyangwa mwarashyingirana? Oya nyine ngiye kumubereka. Ujya kumutwereka. Nyuma y'ibyumweru 2 tuba dufite umurenge. Ubwo tumwanze, Umva, mfite ubwo ni amatsiko. bwana. Ubwo tumwanze si Nzi ko bwana. atateretse umukobwa mwiza. Ntabwo yazana umukobwa mwiza. Umukobwa mwiza. Uyu nguyu ndi anti we, arabizi ukuntu Nitumwanze. nkunda Umukobwa umukobwa wo muri mwiza. kaminuza namubwiraga yari afite nyashi. Ntabwo ndabona Muhamagare nyandike se, message yahageze se? ngo ari hano hafi. Wabona igikorwa cy'amezi 3. Kamurebe. Nawe ntiyakwigira idage ngo yashyushye pe. Umenye mukunda. Baza umuntu. Oya, ni Ariko ni Ariko amakosa ye abantu hano. bataduteguje. Gusa hari n'icyaha kiri muri Ntabwo teramusi baduteguje. ahubwo. Ntabwo baduteguje. Kutaduteguza Oya, nta ariko kibazo, abantu- ahubwo yagombye kuba ateretse na byeri aha ngaha turi kumwe. Wowe Sorry, uri ikibazo. icyaka turakuzi. Kunywa inzoga. Papa araba atazisabye. Ariko ibyo ari kuvuga ni ibyo. Ubwo murambonye mungiri. Jewe ndi nigiye ku ishansi. Oya, Oya, waretse wowe ukareba umukazana. Ariko uwo mukazana bwa mbere yazanye hano jigijigi. Hashize icyumweru azana fiyete. Hashize iminsi 3 agenda yazanyira wa mukobwa wakutse amenyo. Ninde? Liberata. Hari na Liberata yazanye. Ya, abo bari leta byarangiye kera. Hoya. Ninde? Ninde? Ariko ubwo si muhoza wo kwa Gasiparira. Ya, Na Muhoza yaramuzi. Iyi nawe yaramuzanye, ariko wowe ntiwari uhari, ahubwo wari wagiye. Uwo muhoza we kuvuga batetanaga ba mwana afite imyaka 8 n'ingahe. Ngiye guteta afite 7. Sibyo? Ariko rero njye aho bigeze uyu mwana ni mama y'Imana. Pe turamubwinira umwana we. Ushobora gukomeza kurambya mu kirambi gutya, ejo ugasaba biguteye kugumirwa. Byaba byiza wibonye ifoto nk'uko wavutse ugashinga umugero nkagukwera bikaje biraje ejo ibyo se? wanapfa Rega nta nicyo- ukaba Ariko muze kankubwire. Kuva yafashe umwanzuro akampamagara nkaviriye ikana aranjye nkaza mu rugo rwanyu. Icyo nzi ukuntu anyubaha. Ni anti wakunda. Agakobwa keza bakundanaga kitwa Kanziga gakoraga muri banki. Muri banki. Uwo mukobwa mporaga ni no gusenga ntimara nzamfasha Ariko Kanziga ni keza arata. Hari ako yamaye kuri WhatsApp. Ni akayebe keza. Mwiza w'inzobe. Muranahura akagusukura amaboko ye. Mwe mwafata amafaranga mukashyushye yo kunywa. Murebe icyo mwakiriza abashyitsi. Mama hari ko ngwino ngutume nkubwire utuntu uri bugure ku muhanda wa mugani tudaseba da. Uwo mwana atarugwamo rega. Murebe no mu isakoshi yanjye hariya harimo amafaranga. Oya, mama kumana amafaranga. Turebe umusheri agiye kutuzanira. Si nk'ubu koko. Mba mbona ari umusheri uteye neza. Kwishansi. Ntabwo yatuzaniye mu kazi. Buriya barashiginwa yaragenje numva mbuze umuntu. Kuko niwe muntu wankoreraga nkabona ni sawa. Ariko rero nawe nuko mbona utumva wakabaye warafashe umwana mu bana bawe. Sheri, iwanyu ko ari buragira, ego mana we. Uyu niwe tugiye kubakana urugo mu minsi iri imbere. Muraho. Mudatakwe. Uyu ni Kizubazuba, niwe umutima wanjye washimye. Ni ukuri rwose ntamufite nta mahoro nagira. Ese abantu b'iwanyu ko bangaga gusuhuza n'abantu batari kunzuhuza. Uba wicaye nta kibazo. Icyo kirimi ni icyaha. Shaka girlfriend reka mubwire. Ikindi ni iki? Ni umusego. Ubundi ngo ni umuki? Ni umusego ngo. Ibi biruta no kubyarira ukabyara umwana ukazana tukamurera. Ubwo se kino uzanye ni igiki? Karuta mama wanjye. Wagiye woroha. Uyu ni umukobwa aracyari muto. Wabonye isura yawe do. Ariko muhuye acuruza agataro. Kandi tumaranye imyaka 2 dukundana. Ko mubona gutya agira imico myiza, aritonda rwose. Uyu azarwubaka rukomere. Niyo umuntu arebye ndavuga ati uyu ntamushatse nta wundi nashaka. Ubu sinakwiye gushaka ziriya Slay Queen zirirwa zinywa amayoga zirara mu bagabo. Wakumvise. Babwira iwanyu. Iwacu ni mu isibo ry'amajambere mu mudugudu wa Gasenyi, mu kagari ka Cyanzarwe, mu murenge wa Cyanzarwe, mu karere ka Rubavu, mu ntara y'Iburengerazuba. Ni iwacu. Sheri sibyo? Aho ni heza. Aho ni mu karere ka Rubavu. Ari mu majambere mu majambere. Reba yanzize n'inzara dore ibintu bimeze neza. Nusuri kubitwereka kugira nawe. Anisoni. Ubundi nibakwicaze hasi wasanga ufite n'inda. Kundeba. Sha bro, cyakoze urazinikije impamvu bamukanya mu cyumba cyanjye nibereye mu byanjye. Gusa yaracyabyaye. Ngiye mugira umuco mwiza. Ugiye kuyihangira. Subizayo, subizayo. Sibi ni ibiki? Ndebera umukazana bazana. Iki? Umuntu udasa na sister wanjye. Ski? Wowe iyi fanta waruzanye ntabwo wari wakibonye. Abakobwa beza bose waterereza. Atwikise Icyo azanye, iki se ni kuvuga nabi. Ubwo Nibyiza banza dusobanurire. Zino jibu abakobwa beza bakundanye. Enda hano nkubaze. Najya adupfiriye ubusa nta soni wowe. Umuntu utazi no kwiyambika ibi ni ibiki? Ese wowe ntabwo wari uzi aho ugiye ubu ngubu. Akira ngo fanta. Si uwo boyfriend wawe utazi ugiyemo. Zana ese muhimu. Nambaraga n'ishuri. Wambaraga n'ishuri. Asama. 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 Niko mwa. Ako ntitugushije ishyano koko. Ibi bintu bibaho no ji. Sobanurira. Uriya mukobwa umukuye he? Umutabuye. Uriya mukobwa rero nayo nagiye hariya mu ntara. Nsanga arimo arahinga. Urako mureba kuri afite ibibaraga arahinga ukajyana Ako se no ji ubu ahangaha dukeneye abahinzi koko. Ubu wanze umukobwa wo muri banki usanze abahinzi. None uzi ikindi cyiza papa. Uriya kumubona kuri afite ingurube 45 iwabo mu cyaro. Hako umwana wanjye ntibamuroze koko. Ubonye ingutiya yambaye. Buretse n'ingutiya ntiwabonye inkweto. Ubwo kuko buriya muzakora ubukwe nsubwo mukundaga imyambaro nikora ubukwe cyangwa ubwiza. Ikintu cya mbere kora ko umuntu uza n'umugore w'umutima watuma wubaka urugo rugakomera. Noji ko nasa nuriya mukobwa mbonye uriya mbonye uzanye ubu nta mutima ngira. Genda muzane hano, muzane mubwira akantu gato. Muzane tugushije ishyano koko mukagira Imana. Umwana wacu w'imfura. Ubwo ndavuze iminsi uyu mukobwa aje gusabiriza aje hehe? Kurebye uko yarebaga. Nyamara umwana baramuroze niba utarebaga kure. Kandi reka nkubwire umwana wanjye azapfapfana nzakurindagiza. Aho umariye igiki? Kandi nawe ugiye kundenganya. Yego mbaye akabarori n'aho hose uzwa nigiye muntu waba ufite umukazana se ni. Ibaze. Gashabizi gatarayi abanze ndorenze abame bagenzi bawanywanyi banje twasangiye inkiko z'igihugu kuko bakaza ahangaha twa dore uko agenda n'umuti. Papa nameze bitese. Mweze utese. Neza. Narebaga ibira. Harimo n'ishuri. Noji. Ndebera. Ese hari icyo atwaye? Ayiwe. Hari icyo atwaye? Ni umukozi. Papa, yakora bigacika. Birinduka. Ayiwe. Ayiwe. Reba hano. Reba iyo nkweto hariya. Irasamye wagira ni intuzi. Akora papa mwimuserereza. Oya. Ahubwo mbere yo kumusigisha iyo verine wasize ku nzara. Niyo umugurira indi ngutiya ya kabiri. Ubu si ingutiya ubona atari yahinga natari yo yirirwa natari yasohoka natari yo imyenda niyo bibiri. Igice cyavuye ukoresha akadeyi. Akadeyi zaho harya akadeyi ni kamwe kumufuka. Nkuri amakungu mu rugo. Dore ngararira we. Kira vuba. Vuba. Se muko reka nkubaze ugira ababyeyi bombi. Ugira ababyeyi bombi. None se uwo mama wawe yakubwiye ati jya kwiyerekana iwabo w'umusore ntiyanagutiza n'igitenge ngo uze ukenye? Oya. Niba baranakuroze no ji ndakurogoza. Simfite amafaranga make ku buryo wenda gupfa nawe. Ndebera we, ndebera. Ubwa mbere nanjye mubara mu rugo rwanjye uza ku mwana wanjye. Wambabarira. Genda. Uranyirukanye koko muze. Toka, sohoka. Cucu. Asohoka. Genda. Wambabariye koko muze. Ndebera. Ubwa mbere na nyuma Uburishimye mwana. Ese amaso yabaye akuyemo? Reka njye nshaka umukobwa nakunze. Ubu se wowe ujya gushakana na papa wakugiriye inama? Ayiwe. Nari meze nk'uriyo mbonye hano. Noji reka nkubwire. Uriya mukobwa simushaka utanteza so. Wumvise ibintu ambwiye. Nuko ari mu cyaro. Ejo bundi namara kwisiga amavuta akarya neza nkaho zizaba atameze neza. Ahubwo mbere yuko uza kumutwereka niyo umugurira n'umwenda. Nawe mwese muri bamwe. Wewe ngubonye umugore uzana ahangaha. Noji. Ntugerere mu Mbese ubwo nzu. bigende gute? Oya, umva nkubwire Noji, ni ukuri kw'Imana ibi bintu sinabyemera, niyo wazana iki muzi Ariko ibintu mwajya Noji mureka kwemera badukoreye. uriya mukobwa abaye. Oya, mureke mbabwire, muzi Genzi ibintu bite se Noji mama? badukoreye. Wambabara wa mukobwa, wambabariye. Ndamukunda muzehe, ndamukunda. Genda. Mana y'u Rwanda, iki cyana cyarasaze, cyarapfuye, wamurera ikibogapfa kugira ngo utinyuke. Si umwebwe mwana, bino bintu bidateye isoni? Noneho muzi ibintu yambaye? Mwe mwabonye ingutiya y'inyuma yambayemo ya surujipe bitaga niba ari teregare, ya surujipe ya kera kera. Igicucu niko wadebewe. Reka nkubwize ibintu by'ukuri, nimba uzi ko muri wowe ugiye kurongora kariya gahuri, ndaguciye mu muryango.